Ubu se Furora? Yeee. Furora Mukamusoni, rekura, nta soni kurya nabyo nawe birambwira, nta soni. Kuba ntarashatse umusirikare uzima, njyewe njya numva binshimishije. Ndabijya njyenyine. Mukamuso. Karame. Ngasohoka dore twahageze. None se niho tuje kuri date, Karo? Ni Mukamuso, ntuse turakora ibikorwa remezo bigiye bitandukanye. Ako si byo bigiye bitandukanye? Ubundi wanzanye ntiwigeze ngurira umwenda. Ubundi wari uzi ko ndaza ameze gute njyewe? Gusa Mukamuso, ubwira ko warabika umuntu ubwo ntabwo nakuguriye ikirato. Ikirato? Ko wowe uguriye ikirato n'imyenda, ibintu byose ntiwabiguze uretse akenda k'imbere konyine. Gusa kenda kimwe ugashaka iki? Ubundi hari umuntu uje ukarora nako nzaba nkagura aho ngo tugere. Dore ibintu byose namaze kubitegura, biri ku murongo. Ngacara hariya, Mukamuso. Kose ndi kwicara ngo bigende Nabwiye bite? Ibintu byose aha ngaha, Mukamuso, nabiteguye. Icara neza nkwereke. Uriyemera ndetse nakubonye. Wakwitonze, Mukamuso, ufasha urambura aho ngaho neza. Ariko se mana, Karo, kugiye kuzansaza ni ukuri. Kise kandi. Ubwo imyenda tubona nzi ngo nzawohereza umwana wanjye najya gukora ubukwe. Si uwanje se? Sinjye wawuguze, Mukamuso? Awuguze Ubona se? nakuguriye, ntibivuze ko nawe ari uwawe. Ninjye wawuguze, ni uwanje. Ugura se n'uwawe? Gira neza. Ntawujureka. Ubu ngubu koko wabereka kurya utu tubuto ryari? Ariko noneho Ndetse kubeshabesha bareka kurya aha ngaha utu tubuto. Urankosoye. Tagukosora. Ntabwo se turavamo gutayigama? Ndetse ndaje nkwereke. Ndi kutureba maze ngo Aya mabanane se wari uyaheruka, Mukamuso? Nyaheruka se uyangurira? Si cyo gihora gituma igifu gihora kiyinja. Arega Mukamuso, ni nkumura njyewe nakubwiye ngo ibintu byarahindutse. Ikatise cyo wongera ukajyari. Yego, ryari njya nkijya. Hakino ntakujya ukijya. Ko wikunda. Wowe nkumura, Mukamuso, ikintu canje nawe ngufitiye icyawe. Ko uwo tuzakwiye byose naje mbyiteguye ra. Turura nk'akasisi kukunda. Ko Karo, ni ukuri kw'Imana, none urankosoye. Nakubwiye ngo turana na twadata tw'abazungu se. Ubu tuzi ko turyoha, Mukamuso. Turaryoha. Baje Noneho bagakatamo imbere akaba gasa umutuku. Njye njya numva nagatogosa. Oya, ntabwo badutogoza, turabajya tujya ari tubisi. Cyangwa umuntu agakaranga. Uya Mukamuso, uragakekagura gutya nyine bakajya ari kabisi, mbese kameze nk'imbuto. Oh. Yego, nyamara ukaza ukora umusirimu. Ego, nakubwiye ngo Ndakubwiye Mukamusoni. kugira ubusirimu utajya mbona. Kubwiye ngo ibintu ntabwo biba bigize gute. Twagendanye se n'ikofi? Ndagenda na se, Mukamusoni, no se ibintu byose simaze kubigura ku mafaranga yanjye. Wakuyeho amafaranga, Kara? Aga Mukamusoni, nakubwiye. Ariko mwana. Sinzira ko naguze n'imyenda mishasha, Mukamusoni, nawe Karo, nakugurira ukweto. wibinyibutsa pe, wibinyibutsa. Gusa Mukamusoni, Umva, ikibazo mwana. cyawe wowe ni iki? Nawe uri umugabo wikunda pe. Se Mukamusoni, ndikunda gute? Akoze ko ririya koti namaze kuribikira n'umwana wanje. None njyewe nkabikira umwana wanjye ibi ngibi nambaye? Gusa Mukamuso, umwana ufite imyaka 3 azaja gukura ngane nawe yari kubyo azambara iyo myenda akwanje uzaba nkuko tubakora vuba vuba muri iyi minsi. Kurusha abakobwa. Nukuri. Uzi ko umwana w'umukobwa waje kubona, yego, wa mwana wa Karekezi sinabonye bari kumushakira umugabo, kandi tuzi ko ngana n'uwanje. Oya, Karekezi nawe arahinda. Ubwo uriya mwana nugushaka, ubwo se nuhe mugabo wamwemera? Ndakubwiye ngo sinzi. Oya, Nanjye aje areke. narumiwe. Tangira rero ubanza ujye ubundi Mukamuso. Ko ntari bunywa amazi, ndagirane Mwana we. Itonde, ibi ngibi hari icyo nabibikiye bino aya ntabwo ari amazi. Kanjya Aya, akabanani. reka. Banza ujye akabanani, ibintu bigende neza. Urumva ntamaze njye kuri kino gikati. Ariko turagahora tuza aha hantu we. Siko nakuna heza. Oya. Siko nakuna ameze Ni neza. heza noneho kuntu. Neza, ameze neza mbese. Ndiye Ni kwa akabuto. neza neza. Karo. Uzi ko dose tuzi ko mu ruganda twororeye inka habaga nka bino biti, Mukamuso. Oh. Ahantu hameze neza. Wobugama n'izuba, akazuba wumvise kacanye, wuza ukahugama. Uzi kugama kugiye kugira munsi y'igiti twamera neza. Nkumva Mukamuso. None urasobanutse pe. Ara Mukamuso. Natekereje. Utamekeho. Utabona. Nkana n'umusirimu. Uko nasaga ngenda muri za Zanzibare, nkagenda hariya muri Dubayi hose, nari umukobwa uzwi umusirimu. Mukamuso. Ubwega kubesha wagiye Dubai ryari? Njyewe? Ko nahoraga ko ntegeze kubona. Wahoragayo? Reba muri cya gihe uvayo bakagufunga. Bakamwacaga naragiye nigiye inyana. None bagufunze nanjye mpita ngenda. Oya se. Ni ukuri, nahise njya muri Dubayi. Nyamara uri n'umusirimu rero, Nanjye nari umusirimu. Uri mukamusura, navuga ati: "Si ubundi igihe aho twabereye tindagusohokana, ntabizi ko tugiteretana, ntaho tinigeze ngusohokana, nakujanaga muri kantine, kakugurira amandazi, kakugurira amata." Nabyo byangahe? Ndavuga Se ko wafata kutarenzaga na mukamusoni 500. Kamukora surprise. Ndavuga ati: "Kangende mfate amafaranga y'ideni, ngende kugurira urukweto, Nyagasani. nanjye nigurire imyenda, ubundi ngusohokane." Kare wafashe amafaranga y'ideni ugura bino bintu byose? Kiriya kimina se tuzi ko nyine tuzi ko tugenda duha umuntu. Rero bageze kuri Karekezi, bamaze kuyamuha, ndavuga ati: "Mva Karekezi, ayo mafaranga baguhaye ya perezida, nga nkwereke nanje bazampa." Niwe wagujije? Ni wangujije. Aya, ko ni nayo nta mu kimina. kibazo. Ubwo nanje bazampa, nanjye nzatangenda nyamwisha ko. Oya, amafaranga y'ishyirahamwe nta kibazo, kimwe n'ayandi yo kungukira Oya, kare. ntakora kungukira. Ayo kungukira aja gukamuramo amaraso. Ari abateye n'ubwo wa mukamuso. Urumva hari utuntu ubona nabonye kuri televiziyo twantu nyine baje basohokana akaguke, bakaza hari ibyo kurya, hari amabanane, hari imikati, hari utu tuntu tuno duhata tw'abazungu. Ndavuga ko mukamusoni wagira gutya nkamusohokana, babanye bari kurya, bari Urankosoye kunywa. pe, nuko utazanye Ubona se- amata. Oya mukamusoni, se turako hari icyo kunywa? Oya, amazi. Ntabwo ari amazi, Twaje mukamusoni. ntera iseseme atarimo isukari. Ako wokwitonze mukamusoni, ko nange nanyakantu. Ubu se turora? Yeee! Turora, mukamusoni. Babari uzi kugira amaji. Ako bita gasupa dipe. Uzi Mukamusoni. kugira amaji. Aka ni karo kako kakora. Yewe, wazana kagucangira. Ibese niko kakora gusa se? Yesu we. Nkwereke do. Iyi ni sitiro. Turora. Yeee! Turora. Ariko mana yanjye. Ni ntuza, ni inanasi. Aka ni akinanasi. Oh. Twakitaga vitaro. Ingo. Iyi twazitaga Ariko coca. Noneho nje nakundaga kuyishyira ku ntoki, ngayikomba, ngakomba, ngakomba. Kanze mbanze dushyire ku ntoki. Shyiraho nkomba. Ndakubwiye ngo aho ndagwara inzoka none ndarenganye. Inzoka mukamuso, izi ngizi ziba zimeze neza, ntabwo ari nka za zindi zigize. Za pirate. Iyi kandi ukuntu kararyohaga. Noneho hari igihe najyaga ngashyira mu gapapuro, ngahita nkurura, ngakurura. Gakurura. Ariko baraya. Karagukorozaga, karagomba ukuntu karyoha mukamuso. Oh. Ubwo mukana kameze neza. Pise nkumbura ubushera we, kugasuka mu bushera. Ah. Vuga ngo wahubwo kugashyira mu biteri. Yego, shaka ari unkumbuye mu rugo pe, noneho unkumbuje mu rugo. Nta kuntu twe n'abakarekezi twabaga turi kuragira, twagenda kwa kundi tugiye gufata nyine, urabizi ko inka zawanga ibiteri, twagenda tugakuraho bikeya, tugashyiramo zino supadipe. Yesu, uzi ukuntu zaga ziryoshye? Ndabizi Uzi we. ukuntu zaga ziryoshye? Cyakoze unkumbuje mu Navuze rugo ngo rero Karo, mana navuze ngo we. mukamuso, ndagusohokana uyu munsi, ngukoreye utuntu tugize gute, tumeze Uranejeje neza. pe, ku nshuro yawe ya mbere. Uzi ukuntu tuno tunyagwa dukora? Ubu izi ngizi tuzazinywa nk'icumweru. None dore ukuntu tuja tumanuka, usigira ngo ni nk'abasirikare bari kurwanira mu Ni mazi. nk'abasirikare bari kurwanira mu mazi neza neza kakora. Ewe. Siko itari kumanuka neza. Tuba tumeze Mukamuso. neza pe. Tuba tumeze neza tuno tuntu, oyoyoyo, urakanywa ukavuga ati: "Kabisa." Oh. Ewe, ariko nkoze ku mutima, none se wazikuye, wazitegeye? Ko mukamuso wo kwitonze no kugira ngo biryohe neza, ndashyiramo tubiri. Washyiramo tubiri? Ndashyiramo tubiri. Nta kibazo, ariko usigaye n'abana banje. Turakora se aho mu mpamvu ndebye. Tuzi ko kwa nuza kwa gafishi bafite bazacyuza ubukwe muri kiriya cyumweru. Nabo tuzacanga tugende tubajanire. Yego, nta kitwererane. kibazo pe, n'undi zaba ari jose. Nakato kamwe kabike tugire. Tukabikira abana. Kabikira abana. Urantunguye pe, oya. Pe, kaba karyoshye. Kamaraga inyota. Kamara inyota We. kubi. Ahubwo se amazi wayatetse? Ye, natetse mukamusoro. Yego, ariko uri umusirimu. Arega sare narahindutse. Ya noneho kutuvugira gutya, umaze kwisukamo gutya, ugahita kose ugatebezamo nyine kugira ngo na yandi irimo mu gashashe yose igire gute. Uzi ko ari ibyo ushyiramo n'ako kandi. Nako kandi kugira ngo yose no ize Akamanuka gukora imeze neza. neza. Yewe. Uzi gutinya kugira aryohaga mukamusoro. Aha urakosoye. Uzi bino bintu by'amafata wabinywa. Ko duhuje umuco karo, iyo utaba umugabo wanjye wari kuba umusaza wanjye. Arega aka ngaka ni umuco mukamusoro. Ni ukuri. Ako Oh, ugacanga oh, ukabona dore isuri ukuntu yazamutse. gasa. Ariko gashya kankumbuza mu rugo we. Oh. Kamanze numve mukamusoro. Mumenya kakoze ni kadakora n'izo z'abandi turazizi. Kari gutamira neza neza. Oya, kanumve. Twumva kameze neza. Ko ndi kumva bashyiramo n'ako k'abana n'undi tukazikujanira kwiye. Washa mukamusoro, reka nze kano tuzakajane tugiye kwa Karekezi muri buriya bukwe. Oya, kaka ndi wabitse nk'uko abana. Bareke. Ibyo ndi ubwo ugasukamo tukaza kuyibashanira, ahubwo ari amazi icanze. Oya, nta kibazo mukamusoro, nawe bakwicangira, ariko ntuzabana ukuntu bakunda gucanga. Cyangwa barayikomba ahubwo, cyangwa bayinywa muri twa tupapuro. Barayikoma mukamusoro. Gusa urabona ibintu bizameze neza, mukamusore. Ese wo mfundurira ishyashya nkirira njyewe ibintu byose Kugira ngo- ndumva nokoramo kugira ngo nokoramo. Do, kugira ngo Oh, ni ugukurura gutya katakipfundura gukura mu two. Ariko abagore nabo hari ibyo twahishwe. Ya, Disi. abo kanimbike tukarunda kajya ningera mu rugo. Ese wowe ukarekera muri ubundi nti turabitahana? Eh, uhajya. None se hari abandi bari hano? N'ubundi turabitahana, nta muntu uri hano. Turabitahana. Urumva rero, mukamusoni, iyo abantu rero gutya basohotse, Eh. nibwo nyine bagenda bakaganira ku bintu uko bakundanye, ibintu byose bakabiganira. Oya, nta Bakaja kibazo. bazanye ibibazo bakagira gute. Urumva ubwo rero hari agakino ko tugiye kugira gute, tugiye gukina. Ndashaka nyine kubaza ikibazo, nawe ugira gute, nawe ukinsubize nyine byo mu rukundo rwacu nyine. Nje gusubiza ibiri byose cyangwa nje kubeshya? Kubeshya, kubeshya, mukamusuka niyo twagiye twasohokanye tumeze nk'abantu bari guteretana. Oh, Eh. mbese tumeze nk'abantu batari bashakana? Oya, twarashakanye nabwo nk'abantu nyine bageze gute, bishimira nyine urukundo rwabo. Oya, nta kibazo. Aho ubwo rero nyine kubaze, mukamuso, ubundi kureba turabonye ari amusirisiro rwacu, turabonye ukuntu twaba turi abasore benshi, ba mwari Karekezi, benshi ba pe. Gafishi, bande nyine. Ni iki catumye nyine umpita mu bandi bantu bose ukavuga ati: "Karoli ni ugomba kuba umugabo wanje"? Ayo, ubwo icyo kiroroshe, Karo. Twanaze ngo ni ibibazo biba bikomeye. Oya. Umva nkubwire. Si ukukubesha, siko abagafishi bose baba baragiye ku rugamba, ba Karekezi baragiye, abasore bo mu rusisiro rwa ruguru nabo bari baragiye. Bose ndabyuka ko bari barashiriye mu gisirikare. Noneho uzi ko bazaga buri munsi batubwira inkuru mbi, babwira buri mubyeyi ngo umwana wawe yaguye ku rugamba, buri mubyeyi ngo umwana wawe yaguye ku rugamba. Karoso, ariko ntawe ari ikigwari, tujya tuvugisha ukuri, niwe musore wasigaye wenyine mu rusisiro. Mukamuso, nubwo abantu bose baja mu gisirikare, mu rusisiro tusigare n'umuntu w'umusore yo kuja aragira n'inka koko? Ariko inka twe uzi ngo zari kutunanira? Uzi ko naragiraga, nararagiraga. Arega mukamuso, nuko waragira kose aya masazi ari bice byayo, nuko waragira kose, ntago buriya urusisiro rwawe rudafite umuntu w'umusore kuburyo n'igisambo catera, urumva, kuburyo n'igisambo catera hagira umuntu utabara. Oya, nta kibazo ibyo ngibyo. Noneho mbonye bose baragiye kandi umuntu wagiye ku rugamba tushobora guteganya ngo azazajya ari. Oya rwose. Uri kumva, ndareba ndavuga se ko nanjye imyaka injyanye ubu ngubu ndabaha ndindira abasore bagiye ku rugamba. Karo, ewe, ndavuga reka mpe gushaka iki kigwari mba ngushatse uko nguko. Ndangije ndavuga reka nibane na Karori. Mbese mukamuso, ubu ngubu koko none iyo abandi bose baza kuba bahari, uwo ntabwo bari kunyemera? Oya pese, nagukwemera, ariko si ubwo uzi umugabo usigara abandi bagiye ku rugamba, Karo, byari bikomeye pe. Ku buryo utari kunyemera abandi bantu bose bari, mbese impamvu wamfashe nuko abandi bantu bose bari bahari? Ni amabura kindi, none nabuze icyo gukora kubera ko ntabwo nagwizamo abandi bagabo bagiye ku rugamba. Ku mukamuso, nta soni, rekura, nta soni. Ariko si ibi ni ibiki, Karo? Wuzire ko umuriro urumba n'umutima Nta soni. Ubwo se mutari kunyemera icyo gihe, uri kuza kundira ku byo kubera iki? None se nawe kugufata uri ikigwari, Karo, abagabo bahari bazima, abasirikare baganira igihugu. Ibyamcyo nawe birangira, nta soni. Kuba ntarashatse umusirikare uzima, njyewe njya numva binshimishije. Rekura aha Niyo ngaha. wowe umudemobe cyangwa tugashakana warakoreyemo amakosa bakakwirukana ariko warakigezemo. Mukamuso, ibyanjye nawe birangiye, nta soni, ibi ndabijya njyenyine.